Ni mu murenge wa Bumbogo mu mudugudu w'Ibirembo mu kagari Kangara ahagaragaye murambo utaramenyekana umwirondoro aho bamwe mu baturage bari ahagaragaye murambo badutangarije ko bikikwa ko ari abagizi bana bashaka kumwiba bityo bikanarangira banamutwaye ubuzima cyangwa akabaniciwe ahandi bakamuzana muri umudugudu w'Ibirembo yamaze gushiramo mwuka. Rero twanyuze mu gitondo tubona abantu bashungereye bari nka saa 12 gutyo. Atwe tuhanyuze tugiye kureba icyo bashungereye tubona n'umuntu wahaguye ubyo kure ntago twamenye uburyo yahaguye ntago tuzi niba hamwiciye cyangwa se bahamutaye natwe nibwo buryo twabibonye nabwo buryo turahangaho mubonye saa 11 n'igice saa 12 n'amabandi yambura abantu kuko abantu bapfa n'aba bagerageje kwamburwa noneho babura icyo bamburwa bakica ibibazo turi kugira bitugwirira ntabwo ibi bintu byo kuba bakwica umuntu ari ibintu bibera ahangaha babikorera kure bakaza kwitwaza ahangaha kuko haba hatabona bakaza kuhata umuntu ntabwo bibera ahangaha nubwo hatabona natwe turahanyura ariko ntabwo bigaragara ko uno muntu yiciwe ahangaha mu Birembo haba hari abantu baba bari kunyura ahangaha nubwo haba hatabona n'ubushize imodoka yaraje iparika ahangaha ariko nza gusanga ari abana bari basinze bayigongesha igishyitsi ariko njye nari ndi guhita ngenda ndeba ko hari ikintu bataye aha mbona nta kibazo kishize kuko ubushize be batoye umuntu hari ahepfo ngira ngo ni umuntu bahataye bakurikirana bahita basubira mu modoka baragenda rero ibigaragara aha hantu ibihabera ntabwo bibera aha bitwaza ijoro babikoreye ngiyo kure mu mazu yabo bakaza kubitwerera ahangaha muri iri shyamba ntabwo bibera ahangaha bo baza ntabwo bamwicira ahandi bakaza kumutaha uko bigaragara kandi n'undi wese niko yabibona umuntu n'ahantu bamunigiye ngo ataka n'abantu batuye ahangaha abantu baba bagenda ahangaha bariya ni abatuye aha hepfo hano haba umuzamu rero ibigaragara ntabwo uyu muntu yiciwe aha bo bamuzanye mu modoka bashyira hariya bahita bongera barigenda icyo nsaba nka leta njye ntabwo ndasaba abaturage ndasaba leta kuko leta ni abaturage icyo nsaba leta turashaka umutekano w'aha hantu ugaragara hakabona hagakinguruka mbese hakanaturwa bigaragara ko haba abantu rwose nijoro uba ubona ari nko mu mwijima urenze ukwemera no kuhanyura bamwe turahakwepa tukinyurira mu zindi nzira nibyo bibazo dufite ahangaha mu by'ukuri bikorerwa ahandi bakabizana bakabitwerera hano iba inshuro ya gatatu sibyo kuko hano haba umuzamu ntabwo bakicira umuntu hano ngo umuzamu abure kubimenya hano haba sitasiyo haba hari n'abasekirite n'abantu baba bari kuri sitasiyo na hano hari abaturage hano haruguru b'ibintu baraza bagafata abantu bakabicira mu misozi bakavuga ati kuva hano ari ahantu ho mu gihura asa atari n'umucyo ari umwijima reka twe tuze tumutangaha abariho bazamutoragura bajye kumushyingura gusa icyo twasaba ubuyobozi nibahashyize umutekano bakazirondo kugira ngo n'ejo hatazagira abantu bitwikira ijoro bakaza kuhashyira kuhata umuntu ugasanga kibaye igitutsi muri uyu mudugudu no muri uyu murenge nicyo twasaba ubuyobozi ko yabidufashamo bajya babona n'umuntu uhacaracara bakamubaza impamvu ahacaracara icyo ari kuhakora bikitirirwa twebwe bikitirirwa umurenge wa Bumbogo ugasanga ni twebwe tugiyeho igitutsi cy'uko abantu bicirwa i Bumbogo aha turi n'umurenge wa Bumbogo kagari Kangara mudugudu n'ibirembo aha rero twanyuze mu gitondo tubona abantu bashungereye bari nka saa 12 gutyo natwe tuhanyuze tugiye kureba icyo bashungereye tubona n'umuntu wahaguye ubyo kure ntabwo twamenye uburyo yahaguye ntabwo tuzi niba hamwiciye cyangwa se bahamutaye natwe nibwo buryo twabibonye nabwo buryo turahangaho ntabwo twabashije kugira ngo tumwitegereze ariko nanone nkurikije ko nabibonye igihe ntabwo mbona ko yiciwe ahangaha ntabwo mbona ko yiciwe ahangaha kuko nta gikomere nta kintu ubwo tutabashije kumwegera ariko mbese buriya polisi wenda ishobora kubyitegereza ikaba yamenya ukuri urusoko twebwe twakumenye
leta nabyo birashoboka kubera ko ntago ari shyashya ngese n'ubwa mbere mbonye bihabera n'ubwa kabiri n'ubushize twigeze tubona nabwo murambo haguye nabwo nuko tutamenye amakuru neza ngo tumenye ngo niki cyamwishe wenda polisi niba ibizi neza ariko njyewe n'ubwa kabiri mbibonye n'ibisambo byo hano biravugwa ko ari ibisambo ariko njyewe n'ubwa kabiri mbonye umuntu wahaguye njyewe icyo nabasaba nk'ahantu muri metero wenda nka 50 uvuye hano hari posti rondo nasaba ko posti rondo bayimura bakayishyira nk'ahangaha nabyo hari icyo byamara tugire mu Pacifique nanjye uko ubibonye niko mbibonye uhageze nkagira ingiye ku kazi baraduhagarika abadamu bamwe hariya nibo bambwiye ati hano haguye umuntu hapfuye umuntu ubonye saa kumi n'imwe n'igice bikunze kubeho mu gihe cy'impera z'umwaka bikunze kwicwa kugwa abantu imirambo iza bakayiharambika abandi bakabahicira ubushize bahiciye umuntu nko muri aya mezi we bimaze kubyumva nk'inshuro enye aho nta mutekano bo ni byanze bikunze n'amabandi yambura abantu kuko abantu bapfa ni ababa bagerageje kwamburwa noneho babura icyo bamburwa bakicwa cyangwa se ibyabo bakabijyana Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge wa Mumbogo Rugabirwa Dewo yavuze ko hagishakishwa icyaba cyateye urwo rupfu no gushakisha umwirondoro nyirizina w'uyu witabye Imana aho yaba akomoka natwe amakuru twamenye mu rukerera rw'uyu munsi ko hari umurambo tutari twamenye imyirondoro yawo hano tuza rero turi kumwe n'inzego z'umutekano kugira ngo dukurikirane tumenye ikibazo uko cyaba giteye kugeza ubu rero nk'uko mubibona turi kumwe na ribu na polisi bacyarimo dukurikirana ikibazo ntituranamenya imyirondoro ye nyirizina kugira ngo iperereza rikomeze ashakishwe no kumenya impamvu z'uru rupfu ibyo nabyo biracyari gukeka kuko no kumenya ngo ni uwo muri uyu mudugudu cyangwa se uwo inzego zifitiye uburenganzira kugira ngo menye ngo ninde no kureba ibyangombwa bye nibwo zihageze ubwo bivuze ngo ribu nirangiza gukora akazi kandi nibwo tumenya nyirizina ngo ni umuhe mudugudu ashobora no kuba bamukuye hane nk'uko bivuga cyangwa ashobora kuba ari no mu mudugudu wundi wa hafi ntiturabimenye ariko mu kanya gato turaza kumenya amakuru yose muri rusange umutekano wifashe neza kuba umuntu yapfuye nyine ni ikibazo kiba cyabaye ntawavuga ko umutekano utahungabanye ariko muri rusange umutekano usanzwe wifashe neza umunyamabanga nshingwabikorwa yakomeje avuga ko icyo basaba abaturage ko ari ugutangira amakuru ku gihe no gukumira ikibi mbere y'uko kiba abaturage cya mbere arasabwa gutanga amakuru ku gihe kugira ngo dukumire icyaha icyo ari cyo cyose gutanga amakuru ni ingenzi umuturage we wese agafatanya n'inzego izo ari zose kugira ngo tubashe gukumira aho kugira ngo tuze dutabaye ikibazo cyamaze kuba nk'iki kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru twe tutaramenya umwirondoro nyirizina w'uyu murambo cyangwa ngo hamenyekane icyaba cyateye urwo rupfu mu gihe urwego rw'ubugenzacyaha ribo mu Rwanda rwari rukiri gukora iperereza ku cyaba cyateye urwo rupfu aha mu birembo mu gihe hagira icyamenyekana tukaba twabigarukaho mu makuru yacu ataha Jean-Pierre Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.